Imibare yatanzwe n'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare muri 2020 binyuze muri raporo yiswe Statistics Yearbook igaragaza ko abanyarwanda bitabiriye ubukerarugendo mu myaka itanu yabanje bagera kuri 28%. Bivuze ko umubare w'abanyamahanga ari wo munini bawitabiriye. Radio TV 10 yaganiriye na bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali bavuga zimwe mu mpamvu zituma batabwitabira ko ari igiciro kiri hejuru babigereranyije n'imibereho yabo. Ndetse na bamwe muri bo ngo ntibasobanukiwe iby'ubukerarugendo. Ibiciro biri hejuru ziko ari umuntu usanga no kugira ngo abone ibyo kurya na senga atageramo mu kwezi saa ku munsi yari igihumbi ngo ibibazo rero kugira ku munsi w'igihumbi ndetse ubwumva watanga senga no gutembera no kwesita yarya wenda kugira ngo mu Rwanda bishoboke wenda byakabaye munsi cyane wenda nka kimwe cya cumi cyayo ngo senkane n'andi nyine hajyayo bifite bafite ubwo bushobozi nabura ku munyagihugu bakurikije n'uburyo dukorera amafaranga bakagize nk'ibihumbi icumi ibyiza byabyo turabizi ariko ubushobozi bwo kujya kubireba nicyo kibazo. Amafaranga akomoka ku bukerarugendo agira uruhare rukomeye mu kongera ingengo y'imari y'u Rwanda kuko agera kuri 49% ingengo y'imari aba yarabuturutsemo. Ese hakorwa iki ngo abenegihugu bitabire ubukerarugendo? Impuguke mu by'ubukerarugendo akaba n'umwarimu muri kaminuza Dr. Tushabe avuga ko igiciro cyagabanywa kikajyanishwa n'amikoro y'abanyagihugu ndetse ubukangurambaga nabwo bugashyirwamo imbaraga. Nicyo twita domestic tourism, abaturage abanyarwanda bo bonyine kugira ngo bashishikaze cyangwa basure ibintu bya touristic tubwe bajye nko mu mashyamba mu maparike ugasanga ntabwo babyitabira turabibona birahari ariko impamvu biterwa n'iki ni impamvu nyinshi. Icya mbere ni ubushatsi kuvuga ngo ari bamwe batabishaka hari n'abandi bafite ya myumvire y'umuntu yumvishe tourism na hospitality akumva ni bya bindi tuvuge ni kugenda kwiyereka ni umuntu utafite icyo gukora ni gute nareka akazi kanjye ngajya muri parike akumva tourism akwiye kurekera ba bantu batafite ikintu cyo gukora. Ikindi ni ubukene tuvugishije ukuri ubonye ibiciro byo mu Rwanda bya tourism products bimwe biri amafaranga ni menshi cyane ni amafaranga menshi so ari na transport tuvuge reba nka Nyungwe reba Kagera tuvuge ngo umuturage utuye Rubavu utuye za Musanze kugira ngo abigereho accessibility nayo ni iyindi mpamvu nubwo tufite imihanda myiza imodoka zikaba zihari zabajyana ariko impamvu imwe nayo accessibility kugira ngo ibi tufite nabyo biri kure bitewe n'aho abanyarwanda baba batuye. Icya mbere ni ugushishikariza abantu master's association si ko nabivuga yego kugira ngo babihagurukire n'ibyabo. Urugero abaturage baheraho bavuga ko ibiciro bihanitse ni nk'aho nk'umuturage uri mu karere ka Gicumbi ahitwa Nyabushingi yitwa asabwa gutanga 10,000 ngo yinjire muri parike y'Akagera ariko ayo ntarimo igiciro cy'urugendo ndetse n'ibizamubeshaho mu nzira agerayo. Nyamara muri raporo ya RDB ya 2020 bagaragaje ko abasuye u Rwanda muri 2020 bagabanutse ku gipimo cya 69.7%, bikaba ibimenyetso gikomeye cy'icyuho cyagaragaye muri urwo rwego. Ababirebera hafi bagaragaza ko iyo abanyarwanda baba bakangukiye kwitabira ubukerarugendo uru rwego rutari guhungabana nk'uko byagenze kubera ingaruka z'icyorezo cya COVID-19.